nibyo wakini naye makipe waba warakiniye nakiniye college amahoro nka kapiteni nkinira eto nkinira inkambi nka kapiteni nibyo uvuze ko cyakuzanye no kureba impano zangaza barumuna banyu sinarimo nabana bashaka kuba bangana n'abana bawe cyangwa imfura yawe nibyo nicyo kintu mabonye ko mukanya bakoze tombora champion yo ibyagaze gute champion ihagaze neza nashimye ko babyishimiye turashaka gukora tournoi ya hano mu rugo iyo kipa abana muri vacances bagira occupation turebe impano zabo tuzishigikire wo tubona ko ashoboye turebe ko ryatera intambwe imbere akajya gutangira gukina umupira w'amaguru hano hanze nibyo hanyuma tugaje ko champion shoko zatangira nka ryari twahisemo ku itariki 26 z'uku kwezi kwa karindwi nibwo tuzatangiza umukino wa mbere zabari ku cyumweru hazabanza academy nivamo twakira equipe nkuru yes kanizere kumeze neza nanjye meze neza of course ndikagwa ini Rise from Kiziba anga tuye ku kibuga cy'Abambiro Stadium gihe bagabanye kino kibuga so anga ari kubera ikirira ari kubera imyitozo ndetse na selection y'abana b'umukademi hano mu legend yitwa Nizigiye Pasteur Nizigiye mu muzi nka Kabeba yimanukiye avuye Kigali yaje kureba impano ndetse akaza gukora selection ndetse areba n'abana gomba kujyana Kigali hanyuma akabashakira ama equipe nibyo murabona ko ari kugenda abera ku barutangwa muri legend wakinye kera karakinye nko mu 2005 2004 twakoze dufana kabisa urumva ko ni ibintu byiza ni ibintu abantu benshi bagomba baboneraho bakashaka abana bazi football urumva yarakinye ariko naho yageze ariko yumva ko mu bushobozi afite ndetse n'abagenzi be bafite bagira icyo bakora hano mu nkampe Kiziba bakazamura impano zigiye zitandukanye so Nizigiye turaza kugira amahirwe kuza kumuganiriza hanyuma twumve igitekerezo cyaje gute babitekereje gute yabitekereje wenyine cyangwa se afite timo ngari yabikoze ibingibi urabona ko yabazana dushobozi bre mu bushobozi bwabo bazana amabalo ndetse sibyo gusa yaje gukora yaje no gutangiza championnat anga mu nkampe Kiziba muri zino vacances kugira ngo urubyiruko rubona ahantu ruhugira ye mu zindi ngeso ahubwo zibona umwanya kuba zaterana ndetse zikagira gute zikirebera umupira nibyo anga amakipe mukanya araza gutombora hanyuma barebe uko amakipe azagenda ahura harimo za Kayenzi harimo za Nyaruyaga harimo za Vika Marioeto harimo za Nyange harimo za Nyamisha bagishuri of course gishuri shikuba afite amakipe abiri nabo nibyo byamanuye Kigali yaje nga kubambiro aho yakiniye niho yaje kuvuga ati kandebe impano ibyo tutakuru bacu batadukoreka tubikore barumuna bacu twebwe ku bushobozi dufite nibyo nangaha turi ku kibuga murabona ko ibintu bimeze fresh abana batoya impano Nizigiye muramubona nawe Kabeba Pasteur yivira Kigali aravuga ati kanye mu nkampe Kiziba nyuma ndebe impano zihari nibyo turaza kuganira nawe mu mwanya urubuze kuza atuganiriza ndetse tubyireho igitekerezo cyaravuye yego nibyo makipe abakoci amakipe agiye atandukanye baranga ku kibuga n'abategereje kuza gutombora barebe ko amakipe azagenda ahura nyuma bari ko muri zino vacances abantu baba busy nibyo umva ko agenda babwira ati baritero gutya ifungwa gutya ari buze kuza gufatamo abana hanyuma akabirekeza mu mujyi wa Kigali akabashakira ama equipe abana bakiga for free bakishurirwa urumva ko ni ibintu byiza ibintu bitera imbere no mu nkampe Kiziba nibyo natwe nka Rise from Kiziba twimanukiye tuyira turebe ibyari byo mutabona ku mandi ma YouTube channel muzajya mubibona nga kuri Rise from Kiziba nibyo nge ndikagwa of course ngisanzwe nakubwira ngo kora subscribe byo mu mashakiro ya YouTube ukore subscribe wanike Rise from Kiziba urambona neza ndetse uyandikishe ukandi kuri subscribe kandi ukazogira kugira ngo ujye ubona ibijye bitandukanye twadushira kuri YouTube yanyu of course nibyo turebe ibyari byo hanyuma tuze kumusaba uburenganzira kuza kuvugana nawe atuganirize tubyire kimugenza atubyire ibyabavanye Kigali ni ibiki nibyo ngendikagwa nk'ibisanzwe nasubiremo kabivuge pure B na academy bafite Kayenzi bafite Unity na Etoile de Kayenzi pure C yagaro na Gishuri ifite New Life FC na Nyange na Vanga FC
yego barimo baratumbura twumve noneho ibyo pastor opening game munkurikire muranyumva nanjye vuga ngo Yesu ashimwe ugiye itorero abasportif muranyumva equipe ubwo poule A nizakora opening game izakora opening game tuzaba turi hano n'abasitari ba football b'igihugu n'abatoza bamwe n'abandi kuri opening game twongere tuzana abo bakura irushanwa uzaba urimo abayobozi bakinye umupira haba abo mu rugo n'abo hanze no kuri finale abazagera finale iyo tsinda rizagaruka tuje n'ukanya mwamyumvise neza turi kuri poule A rero ni abantu bane ubwo uwa mbere uwo mwatomboye iwe nitegeko ubwo bazakina nawe nini baramutombora ko tubere ngo tubyumvikane batagira uza kuraka baramutombora cyangwa dukurikiza ko bakurikirana Academy gute iri muri poule A zitandukanye Poule ya mbere yewe na muri poule ya mbere bakareba amakipe akomeye akaba ari yahura bwa irushanwa rijya gutangira agasanga amakipe yoroshye niyafungiye iki irushanwa birasanga bumvikane kuri icyo kintu rero reka ngo ubaze nanjye nose wakwifuza ko urubyiruko sibyo hari ukuntu oya nari kwicenere ka ibintu hari ukuntu sibyo yego urumva ko bari kugenda baganira ibyo batumvikanaho bakagenda baganira yego ni bari mu gikorwa cyo gutombora amakipe ko izagenda ahura nibyo urabona ko pastor Nizigiye arimo avuga ati ibintu bigende neza pitchen arimo naraburana avuga ati competition ni competition kature ku bintu byagenda bigenda ariko equipe ziryamirane yego ntabwo ari kubyumvikana kuko ibintu bigomba kuba byagenda ariko yego niye kwandikaho ifite groupe A kongera kubikora nk'umutoza ifite groupe A ifite na groupe B ifite na groupe C bose ndandikaho rimwe utombora rimwe n'uzakora opening game nyandika nibyo rwose katwumve pitchen ariko katwumve pitchen bero pitchen ukubyumva gute ibi bintu oya ibyo bintu ni kunenera kubyumva turugendera muri logique bro kubera ekipe yose ijya mu marushanwa ishaka gikombe nawe Kiyovu ushaka gikombe nase gute se baravuga ngo umuntu akomeye ataranakina tukine hanyuma turamenya ko ukomeye ufashe utoye igikombe niko kunenjendera kubibonamo ariko ira kuvuga ngo bakanaka nibo bakomeye aba nibo bahoroshe gute kandi nabo bari gushaka gikombe wari kumva byagenda John iri kumwe na pastor igitekerezo cya pastor kuno ari kuvuga ekipe zose ni desemu nakuvuga ngo iyo rakomeye itakomeye ni gukora tombola ni gutyo Nizigiye mu kujyana cyangwa se umwe mu bakinnyi mwakinanye kera kabeba mu kujyanirana ibitekerezo ko babwira oya bitekerezo byo turubuganira kubera ni ibintu twabanyemo myaka na myaka turabizi nago ri wa mbere tukoze marushanwa imaze myaka hafi 20 tubigenderamo tukabigarukamo ni kuvuga ngo experience yo turayifite mu byo ni kubera gusa abantu bamwe na bamwe bari gushaka nyungu ku ekipe zabo ariko kuno turi kujyanana ni gutyo tubigenzega kuva na kera hanyuma ni igikombe baje gutereka no kugira ngo abantu babe okipe muri zino vacances wabiyakiye gute kira gikombe ndacyakiye neza cyane buriya occupation de vacances ku bana kubera batagenda mu bintu bya bwenge zagara nabiyakiye neza cyane kandi ndabashimiye ni message bagenera abantu bakinnyi benshi bakinnye nyuma ya ni message bagenera message nabagenera gusa ni kwitwara neza akagira respect kubera sport ni respect urikumva arakuvuga ngo amakipe afite amakipe menshi mo ayo yoroshe akomeye ngo amakipe agiyemo agiye gutanga amanota uvuga iki na amanota niri gutanga mu ekipe imwe kubera nago nzi yoroshe nago nzikomeye turabimenyera mu marushanwa twizere kuzakinira Kiyovu ariko
Kiyovu na kibazo ni ikipe yanjye nawe urabizi. Asante. Urabona ko Pastor arimo acima akavuga ati reka amakipe gushaka ekipe ziza urumva ari ze match zatangira champion. Match ariyo yose biterwa na tombora Yaba ari vanga-vanga, yaba ari vanga-vanga, yaba ari iki ekipe zose ziri gushaka gikombe. Nta kibazo. Turagushimiye PG. Nanjye ndagushimiye cyane. Turaza kubona amahirwe yo kuganira na Pastor. Nta kibazo. Ayumva turebe ibyari byo. Yosofoni uri kubibona gute? Yosofoni ku ruhande rw'ekipe. Oya buri muntu wese afite marangamutima ya ekipe ye, ariko njye byo nyiri kuvuga njyewe na marangamutima irimo. Kubera nabwo avuga ngo vanga-vanga iroroshe. None se itwara gikombe barayima. Piche ndegera urabona ko bari mu maka ama ekipe yose agiye atandukanye. Oya Katurebe. ni marangamutima. Ni marangamutima ya buri muntu wese na ekipe ye, ariko njye byo ni kuvuga na marangamutima irimo. None se buriya vanga-vanga ibyo ukitwa igikombe barayima gikombe ngo iroroshe. Urakoze niko kuno njyewe narishaka kuvuga gusa muri make, ariko buri bantu bose hano buri muntu wese afite marangamutima ya ekipe ye, njye nagore gutyo. uko niko n'ibihembo bigenda bwira gute ibintu mukadutera amabuye ngo nabaye wa 9 ushobora kuba 12 n'uwabaye n'uwa 9 mukajyana ibisi. Ibyo ntabwo tuzabarushana, tuzabiganiraho n'itsinda ririmo ribitegura, tuzanabyohereza, twakoze groupe duhuriyeho, muzabibona vuba cyane ibyo bihembo. Ikindi rero ngira ngo mbabwire ngana ku musozo niba bagenzi banjye baza kumfasha ni iki kintu rero. Siporo ni iki? Siporo irimo nk'ibintu bitatu. Icyambere ni ubuzima byo murabizi, imitsi yacu unanura ubuzima. Ubu njye mfite umutoza nishura buri kwezi, nanjye unkoresha buri munsi. Ubu saa 10 turajya mu myitozo kugira ngo ndebe ikipe yacu yitwa ngo turwanye ubusaza, turebe ko tudahirima turi batoya. Buriya siporo ni ubuzima. Abana bose bazakina football hano uzumve ko ari ubuzima. Icya kabiri cya football ni ukugaragaza tana. Muracyari batoya mu myaka, muracyari bato mu myaka, muzadukinira muduhe balo, muzakina umupira bifite wanyu. Abatoza babereke tactique. Je ngikinira hano bateraga rimwe mu izabo. Ane twagiraga umuhungu umwe sinzamwibagirwa yitwa Jambier sinzirindi. Nibabaga inyamishabo, nibabaga he. Yakinaga kuri kabiri. Ani yiwe cyari igitego twabaga twakibaza. Ntawufataga. Yari afite imbaraga z'umubiri aho washaka mbwira ngo atere munsi ya toilette cyajyaga mu izabo. Imbaraga z'umubiri zari ziwe. Iyo gatwabonaga twabaga twishimye ati Imana ishimwe Jambier. Ntawabirwaniraga. Ariko twebwe nasanzwe na representant ntoya nageze hano mufite touche ya ballon ako kantu karimo. Icyakwe ngira ngo mbaheze ndubu bego gose tuzaze kureba match. Tukaze kureba abana be biyahuzi. Okay, football ni shaka ndabizi. Ari geto dukira umupira wa pasi tukava twese twarebanye mu maso ati ndakuvuna sha. Kandi ubwo twabwirije twese mu gitondo. Football irahinduka mu mutwe ndabizi cyane. Umuvandimwe ntumenya ko munavukana kuko bitabyicuka. Football ni kwiteye. Ishaka rizabonekemo, mentalite ya football igaragaremo, tactically tuyibonemo, mutwereke umupira uwo mwiga hano. Mwereka abantu bazaza kureba iyi match babone ibintu bitatu. Icya gatatu umupira uragabura, uratunga ubuzima bw'abantu. Nubwo muri buno buzima ariko ndagira ngo bafashe ko football iragabura. Mwabonye umwana wakiniye ikipe nationale ya Australia afite izina ry'abanyarwanda y'Ikirundi. Irankumi iriya ni impunzi y'umurundi yanyuze muri biriya bihugu yisanga muri Australia. Ahubwo nabonye abana bacu benshi hano bamupostinze tubana hano ngo ati ngo dusanga iyi ubuzima. Yeso iki kipe nationale umupira n'ubuzima rero, umupira utunga abantu. Ubukina nk'umuntu uvuga ngo reka nkine balo nigaragaze, nta wamenya ejo wava hano ugakina n'ahandi. Ntabwo muri abo bakuru abana nabonye hano bakinye bafite imyaka yo hasi cyane, ejo hari icyo batwereka hano hantu. So uzakine umupira uvuga ngo reka nkine balo izangeza ahantu, apana gupfa. Nasi bahaye urugero ngewe nahereye hano ikipe y'ishuri yanjye ritabira FESA yabaye ya mbere mu Rwanda yitwa CGFK College George Fox de Kagarama. Ubu ndajya FESA ku 12 naba nicaye hariya ndimo ndeba umupira n'abana banjye duhura n'amakipe yose yo muri East Africa. Kandi nabihereye hano abantu baba ngo kari akana kajya gukina umupira abantu bampakazi nako mu kibuga ndagakurana ndakemera. Ariko ngeze hanze nakomeje umwuga wanjye wa football wa sport. Ubu rwose barantegera, ubu nzaba ndi kuri charge y'igihugu, sohokere igihugu, icare nk'umutoza n'umwenda bampa buri gihe nsohotse, mfite n'umwenda wawo hasi. Donc umupira ni tactique,
umupira ni hano nubona ko bitinziga hano muri college amahoro nubona ko ngo nugufa gukina no byikuremo ushobora kuvana ukajya mu bindi bihugu ukabyaza umusaruro football yawe so muwaze muri iki kintu ushobora kuva hano udakiniye division imwe ariko ushobora kuvana ukazigutoza birashoboka ushobora kuva hano ukaziga ikindi kintu ibi rero ndabasaba ko mureka akantu ko ku ruhande itegure ikipe yanyu itegure muvuga ngo ejo nshobora kuva hano reka ni genda hamya nshobora kuba ngiye gutanga n'abashaka bagiraga babandura babarimu babaga hano bakaza babandura agafatirwa kirwa twigisha mu ishuri y'umubano hepfo akaduha utuntu mazi nawe yadukuye he sinzi aho yatwibye akaza akatwigisha utuntu tugafata gutyo iyo twajya gukinaga tugiye kina umupira ku kibuye hasi twagendaga mu ishuri bakaduha umupira tukiga ngiye kuwusorera ku buzima bwanyu rero umukinnyi mbere ko ajya mu kibuga ntarya gukoresha ibiniki umuneke ubundi hari abantu bava hano batabonye ijagi y'igikoma badakubise nka kawunga ntagera mu kibuga nta fitness y'umukinnyi tutusema koresha utuneke tworoshe koresha amazi atarimo isukari hari abo mbona kera ngikinira hano bari tozi ko bana ari isukari none bagera mu kibuga ururimi ruko barasohotse kubera ya sukari yatumye wahaga fata utuzi ahubwo ngira ngo yamwe menshi cyane uyasuka mu mutwe igarura imbaraga z'ubuzima umutuneke bakoresha utuntu tworoshe koresha kaneke koresha akantu koroshe ya mu kibuga apana kuvuga ngo turakina uyu munsi sha reka dutemagure dufite match saa 9 turye saa 8 n'igice baburi mutakaza ubuzima mero umukinnyi tegura umubiri wawe twereka umupira mwiza ndabasaba rero abana bo mu rugo tegure match nziza twereke umukino twereke icyo mugomba kudukorera mu kibuga apana mutwereke baro okay turabasaba gutsinda ariko turabasaba na tactics of football so reka mashimire rero principal season mari buza kugende yego je mwirushanwa ariko mutubwiye ko nyine ni proposal y'ibihembo bizatanga kugira nyine amakipe yose abantu bari hano bajye mu myiteguro bavuga ati tugiye kurushanwa turushanirwa ibi bihembo proposal ni yihe ko mwatubwiye ko nyine muza mbere yuko amarushanwa atangira muzatubwira ngo nyirizina noneho ibyabonetse nibi kugira natwe dutangire nyine tubishire mu mitwe yacu nesa ko muri mwa program natwe dukeneye rero kira mu kasheje bake cyangwa se ariko kare turi kuzira cyari kugira abantu ahubwo tumatekere ngo ese ibihembo bije na ikintu murahangana yabura mwadwa tujya gusoza muri gukora proposal twatanga wa mbere mwamuha kino wa kabiri mukaduhana n'ibyo mutekereza nawe mwabivuga ikipe ya mbere sibyo ikipe ya mbere byashoboka namwe muri proposal namwe firi nayo ikabyanga uri kumva tube turi ekipe ya gatatu twari ifefe kandi kagira safari none se ko ekipe ya mbere na ya kabiri bazi biriya bihembo tube turabikene mu gihugu kugereza bese tukabigera no mpamvu buriya ntabwo umuntu agomba kugenda gukina atazi ibintu agiye reka ngire pasita kubera mpamvu niye mpamvu buriya ari mukino wa mbere ukarekipira abakinnyi amafaranga iva mu konte ya sibyo mukino wa kabiri ukarekipira abakinnyi yose iri kuva mu konte ye none se buriya ukatora igikombe ukabona neza wakoresheje kuva ngo buriya uvuze ngo urazana igikoresho nk'imipira yenda bamwe muri twe turayifite ariko twayikenera igihembo kije ari amafaranga nibyo byaba ari byiza kugira ikipe imenye ukuntu uzayikoresha nk'uko na pice naranabivuze natwe iyo tugiye gukina buriya uko match irangiye hari ukuntu twankadira abana barataha ya sukari bavugaga mbi bakayinywa batashye rero bibaye byiza igihembo cyaza mu rwego rw'amafaranga iki gitekerezo cya Sofoni ni cyiza tuvuge nk'urugero muvuze jezi buri makipe hafi yose afite jezi nshasha akaba hari idafite gode wenda ayo mafaranga yakongera ikagura na gode iyi ntuzi ubwo binabaye byiza byaba amafaranga tu wenda irushanwa rikazajya gutangira mwana determinya mukavuga ngo ikipe ya mbere izabona aya ya kabiri ya gatatu niba ari ikipe yitwaye neza nabyo nk'ibindi tugatangira byabaye approved barebe kugiye kuko ishampiyona ya kujema iminsi yo kujema naho zigiye kugira kumva
kujya Mahama shampiyona ya Intercam yaba byiza ko tutangira vuba ngo tukazasoza turi kujya Mahama. Ntabwo tugiye gukinira ibiri cya mbere ndaza kubigeraho, reka twumve ko turaganira. Ntabwo tugiye gukinira ibihembo kuko ntitwabona icyo tubahemba, ibyo simbabesha. Ntabwo tugiye gukinira ibihembo twumve ngo tugiye guhemba miliyoni 2 miliyoni 3, ntabwo tugiye gukinira amafaranga. Ikintu cya mbere tugiye kugaragaza tara zacu, tugiye kugaragara abo tugiye gushimisha abantu, tugiye kwerekana impano zacu. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, ariko umuntu wagaragaje impano agomba gushimira. Mwanyumvise? Agomba gushimira. Ntabwo twabareka ngo mwirirwe hano tureke kubashimira. Kwanza ikintu cya mbere twanayitegura n'icyo tubahaye, ariko mukareba umutima wabahaye gutegura ako kantu. Icyo rero cy'impano nimumara kumbwira itariki tuzatangiraho competition, tuzaba twahorereje feedback aba bagabo bari hano, bahamagaza abayobozi b'amayikipe bababwire ngo iya mbere izafataya, iya kabiri aya, iya gatatu. Natwe ntabwo duhe tubitegura tuvuge ngo reka tubasuzugure ngo iya mbere izatwara 40,000. Ntabwo twakora iryo kosa. Na proposal yacu ni amafaranga menshi, ntidushaka kuyavuga, ni amafaranga menshi ku ya mbere. Niyo mpamvu navuze twaje tuzi ko ari amayikipe 8, hahise hiyongeraho andi ane. Ubu rero tugiye kongera kandi gufreshinga, ariko ikintu cy'ingenzi maze mureba abantu dushaka kugira ngo baze barebe umukino wacu, naco maze muciteho barebe imikinire yanyu n'utundi. Nubwo tuvuze ngo tuzareba iya mbere gusa, twanagarukamo hagati tureba nizo hagati, birashoboka rwose ibyo mbibateguza. Twaza tuzana rimwe tukareba ikinwa kwa gatatu n'undi munsi tukaza kwatendinga tukareba, cyo no kuza tukarara hano tukareba n'imikino 3 ikurikiranye, twanabikora rwose. Ariko cyo dukeneye cyane maze mwumva ikintu cya mbere reka nabe kure mu mutwe, si amafaranga tugiye kubaha. Icya mbere ni organisation yo kugaragaza impano. Yes, nibyo biri kubera hangana iki ni selection Nizigiye Pastor Kabeba, muramuzi cyane, izina ryamukujije arabyumva. Urabona ko arimo arakoca abana, purpose ni kuba bateza imbere football ahantu bakuriye. Nibyo mukanya habaye selection ya championnat, bagiye kuzakora championnat z'amakipe yari umwapi yose. Hari amakipe zitabira ni Kayenzi, ni Gishuri Kayenzi, Gishuri, La Feneke, Vincam, ndetse na ekipe y'abasaza, ekipe y'umujyi ariyo Kivu nayo izabi habaye. Muzatubona kabisa, natwe tuzimanukira. Nibyo murabona ko Nizigiye nawe yazindutse niye karafata imodoka ye aramanuka yiziranga mwampe Kiziba, avuga ati kanjye kureba abantu nakuri ahantu nakiniye ndetse ahantu mfite amateka. Nibyo yamanutse yazanye n'abandi bavandimwe ko baganiriye na komite executive ya football mwampe Kiziba, bavuga ko bagiye gushyira championnat ndetse izahuza abantu babe free, babone ibyishimo bya football. Nibyo bamaze gutombora uko makipe azahura, kipe groupe A, groupe B ndetse na groupe C, na makipe 12 agiye kuza tabira ino championnat. Ko turimo turabona agihuza, ariko dushakisha uburyo kitwamuganiza twumve ibindi bihishe inyuma by'i championnat, ibihembo se. Ariko baje ntago bavuze ibyambaro, ko bavuze ko nishimwe ryiza, nishimwe buri ekipe yose ititabiriye amarushanwa ishobora kuzabona ibihembo. Nibyo ni byiza cyane, twashishikariza n'abandi barigende bagiye batandukanye bagiye bashaka nk'umwanya muri vacances, baze basure barebeho bakiniye akabumbu, hari bakiniye mu turere, hanyuma batanga ibyishimo abana muri vacances, babe busy bake kwishora mu biyobyabwenge. Urabona ko hano hari abana batoya, bambaye amasura zibre, abana barimo bazamuka kuko abakuru n'ababinda zivamo ingufu zigenda zanga ko yatewe niko bashaje. Nibyo muramubona Nizigiye hirya kuma yigisha umwana kubyo batera koroneri, ni ibintu byiza. Ariko sinzi kanze gusaba umuntu agiye kumubwira ndiko twamuganiriza nyuma kumve nawe agire message atugenera. Urabona ko arimo yigisha ubyo batera koroneri, aracyabasha rwose, aracyabasha. Ni ibintu bimeze fresh. So nirazi from Kiziba nk'ibisanzwe ngende ikagwa, ndakomeza kubyana ndetse nagushimira wakoze subscribe, wowe wiyandikishije kuri Razi from Kiziba, ndakubona kandi ndagushimira. Ni iby'agaciro kuba warakoze subscribe, warutenga mu bitugo kabisa. Katurebe noneho, murabona ko arimo yereka abakinyi uburyo ki bataka baro ku mutwe. Ni ibintu byiza.
urabona ko agashizemo neza cyane ni Nizigiye muramuzi cyane yakinnye ekipe ya Eto itarahinduka vinka mu mwakinnye kera cyane muramuzi kinanye na Mabayenga tanyina bagatuku numva no muri jene ariko Imana mugire neza ubuzima buhinduka ariko yavuze ati why not ntajya mu rugo nkareba abana batoye bagifite impano hanyuma mureka abo yafata mu bo akaba yabajyana akaba bahindurwa n'ubuzima nibyo urako ni ibintu byiza sinzi ko aza kuduhereza umwanya ariko ndakeka ko ari ni fresh rwose urabona ko arimo yigisha abantu uburyo batera korine n'uburyo bashiramo igitego cy'umutwe kabisa ni byiza rwose katurebe ibyo ari byo hanyuma dusaba uburyo ki yaza akatuganiriza like iminota 5 hanyuma tukajya mu bindi nibyo uburyo bwa mbere kureza mire uburyo bwa kabiri uba wavuganye n'ubu uravugana nawe gutegera batamuzi muri ufata inyuma yawe ufata uburyo bwa mbere yewe ushobora kwinyuza hano uko ndi bukore ni ndaza uje gufite nkano izungu bisange hano urumva ikintu cya mbere ndamujyana muri duwe niba aramfashe bamutisha niba agenda mfite muzungukira hano bisange hano ubundi buryo bwa kabiri ushobora kureza gatoya iyo uyu ari muremure ushobora kureza abana balo uyu akaba ahagaze hano agahita yinjira mu uburyo bwa gatatu reza biri hitamo ibyo bintu bitatu ariko ngo ni igitego niba gutsinda nawe ntabwo uri buryo saa sita nahita uva muri akaguru bajyamo hano sawa hagarara urafata nde uyu murareba iyi mumwemerere uyu ntamutera ikibazo dore reba murebe bano abambaye gutya yes nyiro mahirwe nakwita meza cyane kandi nifuje ko nagana no muri Jendi muratangira mwibwira abantu fast muraho neza mwibwira abantu barabaza ariko amajeneso y'ubungo asa nawe murakoze cyane nitwa Nizigiye Augustin ndumwana wo mu rugo hano yego aha nakiniye balo murakoze cyane ni ikihe kintu cyatumye ufata imodoka mu gitondo cya kare ukazina no gukunda barumuna banje buri ikintu cya mbere nashaka kubaha ubumenyi buke mfite kugira ngo tubusangire nashatse guteza imbere impano zabo navuze ati rero reka nze mbane nabo mu myitozo y'uyu munsi ni byiza kubabona gute bafite balo bafite touch nziza bafite touch nziza balo urabona barimo bakina basa nkaho barimo biga kumenya ibintu ariko urebye hari bitangiye kuza urabona ko ari ikintu kizima barimo bakora hari akantu bigishe gutera ku ndetse nabonye unabigisha no kubyo batera kuri neri uri kubona ko babikubifata bitinze cyane kubifata vuba mbo imyitozo bafite ni mikeya n'ikindi cy'ipasiteri kikwanga kuba tukati kora bino na bino kora na bino hariya rero iyo uri mu kazi urinda kumureka uramukanga kugira ngo yumve ko hari icyo umukeneyeho iyo biretse gutyo urareka agakora ikintu ariko urambwira we kora bino arakanguka mu mutwe agashaka gukora ibyo umusabye ni byiza utangira gukina football mu mwampi yakize wakiriye ryari ngitangira umupira w'amaguru ni mu 2001 mu kwezi kwa 11 ibyo naye makipe wawe warakiniye nakiniye college amahoro nka kapiteni nkinira Eto nkinira inkambi nka kapiteni nibyo uvuze ko cyakuzanye no kureba impano zangaza barumuna banyu ndetse n'abarimo n'abana bashaka kubangana n'abana bawe cyangwa frère yawe nibyo nicyo kindi kintu mumabonye ko mukanya bakoze tombora champion ibihagaze gute champion ihagaze neza nashimye ko babyishimiye turashaka gukora tournoi ya hano mu rugo iyo kipa abana muri vacances bagira occupation turebe impano zabo tuzishigikire wo tubona ko ashoboye turebe ko ryatera intambwe imbere akajya gutangira gukina umupira w'amaguru hano hanze nibyo hanyuma tugaje ko championship zatangira nka ryari twahisemo ku itariki 26 z'uku kwezi kwa karindwi nibwo tuzatangiza umukino wa mbere zaba ari ku cyumweru hazabanza academy nivamo twakire equipe nkuru igitekerezo cyavuye ku bandi bantu baba legend bakinye football hano kiva no kubakunzi bashaka gusupportinga abana n'abantu batarenze 15 baganire babibwira abandi
twagura igitekerezo bifata ku bantu benshi abakinye umupira n'abatarawukinye. Ariko turashimira Wilson cyane niwe wabigizemo uruhare mu kutukangurira. Wilson abarizwa hehe? Ubu ari mu Buholande. Yego nibyo igitekerezo kiraje abakinnyi bana bacyakiriye neza. Wilson katumushimire. Usibye ibi ngibi mutangije ubu ngo bizahoraho. Iyi ni academy twashizeho izahoraho. Tuzayikurikirana, tuzayiha ibikoresho bisabwa byose, ntabwo tuzabatererana. Tuzabakurikirana paka tubonye icyo dukeneye. Ubundi dukeneye produit fini, dukeneye wa muntu uzagira icyo duha nawe hano hanze. Namwe yaba ari 7 nziza kuba ari ikintu mwakoze umwana akaba yarageze kure. Hanyuma football wabaje kubona imyitozo yangaha. Football mwakinaga mbere ni ubu urabigereranya gute? Ifite amahirwe, ifite nabaza kubahugura no gukosora utubazo tumwe na tumwe tuba turimo, ariko twakinaga umupira tudafite umuntu tugira ngo iri ni ikosa ukinye gutya. Ariko urabona ubu ngubu nibura kuba ndi hano, kuba ndi kumwe n'abandi twaje turi kumwe, kuba bafite n'abatoza bahora ku ruhande kandi banabyigiye, buriya ni byiza cyane nta gisa nabyo. Ikintu cya football cyarakurikiranye numvishe udusangiza experience yari yatubwira ko unasohokera n'ibihugu ari amashampiyona witabira hanze. Dufite ishuri ry'itorero nkoreramo. Iyi ni inshuro ya 3 nsokeye igihugu. Inshuro ya mbere nabaye wa kabiri, FEAS abereye mu Rwanda. Inshuro ya kabiri mbu wa kabiri, uyu mwaka nabaye wa mbere. Bibi cyane. Aho ni byiza. Neye message uragirira abantu barumuna bawe ndetse n'abo bana batoye. Nta kindi no kudacika intege. Buriya mu buzima ntukumva ijwi riguca intege, ahubwo uzumva ijwi rikubwira ngo komerezaho. Kandi ugomba kwiyaminiya uko waba umeze kose, uriyaminiye. Ntabwo ufata ikintu ngo kijugunyaho, urakreya kwiyaminiya ku kintu runaka kugira ngo ugere ku kintu runaka. Murakoze cyane. Imana iguhereze umugisha kandi iguhereze ibyo wifuza. Amen.